Hello guys, uyu munsi ngiye kubigisha ukuntu wakora ugafata igitoki aricyo ukoresheje, ukaba wakora umubyare mwiza w'imbangurire, kandi ukaba wakera mu gihe gito cyane, kandi ukerera muri vase yawo. Okay, nimba wamaze gukora subscribe kuri Eriking Mars, banza urebe neza ko wakanze na like, ushyireho comment, ubundi urebe video yacu, ujye ubona n'ibindi byinshi cyane kuko hacaho n'indirimbo kuri iyi channel. Okay, reka dutangire twere kwiziringa mu magambo. Ubundi mbere na mbere icyo ubanza gukora, uramanza ugafata igitoki kibisi, warangiza ugafata agati gasongoye, gasa neza, gafite isuku, ugafata jus iriya mwabonye yari iri ku ifoto ntangira ya Coca, ugasuka mu gakombe, ugafata kiriya gitoki ukajombamo uduti twa kirida wadutunganyije tumeze nk'umusaraba. Wamara gutungamo rero, ugashyira mu kavaze iriya jus ya Coca yifitemo icyo bita organic matter zituma umuneke uhita uneka, ubundi ugatangira kumera. Banyarwanda, ndababwiza ukuri, nukora ibi bintu ugashyiramo Coca nk'uko twabivuze, ugafata ubuti ukajombamo muri ubu buryo, ugasukamo Coca, warangiza ugafata ibitaka bikoretse nk'ifumbire ugashyiramo, mu minsi mike igitoki gisa nk'ikineka, kigatangira gushibuka munsi, ahagana munsi kuri rwa ruti rwacyo aho uhera ugiye gutonora igitoki, niho gihita gitangira gushibukira igitoki. Kandi uyu mubyare uba umeze nk'imbangurire, wera vuba. Wamara kubigenza gutya rero, kanze nkwereke ukuntu nyuma biza kugenda. Okay, ngere ngo urabibona neza rero ko ya Coca yakoze bimaze. Okay, nyuma y'iminsi mike ku kabuno hatangira kugenda hashibuka umwana w'umubyare, ngira ngo urabibona neza. Igitoki cyo kiraneka kikaba nk'umuneke, hasi niho hahita hashibuka iriya Coca neza, ihita ibikora. Noneho nyuma y'igihe gitoya akabyare kagatangira kugenda kazamuka kandi kakera vuba, bari imbangurire. Kankwereka ibindi. Nyuma y'igihe gito rero urabona ko akabyare kakuze, kazanye igitoki. Guys, ndabashimiye rwose kureba video kuva yatangiye tukaba dusozanyije. Icyo mbasaba ni ugukora subscribe. Ngire ngo urabibona ko bimeze neza, fresh. Ntimugire ngo ni edit cyangwa ibindi, ibi bintu ni ibya nyabyo. Nimba ubipinga, hamagara izo nomero ziri muri screen, ubundi mbikwigishe. Kandi ndabashishikariza mwese kujya muri video zanjye, kuko atari indirimbo ziba zirimo ubwenge, ntabwo nabazanira igikanikani. Sawa, murakoze, mwakoze gukurikira Eriking Maris, nkaba ndi n'umuhanzi, nkaba mbahereza indirimbo nziza, mwajya munkurikira cyane kuri YouTube. Thank you.